Ufite agapipi gatoya. Hari umuntu utahajyanye afite agapipi gatoya, nanjye ndamubwira ngo ako gapipi kawe nikagwa mu mwobo wanjye ntuvuge. Mba nshaka umugabo ufite urupipi runini rungana nk'icupa. Amafaranga ndayakoreye. Ugarutse gukora iki hano? Ariko ubu ntushaka iki? Nakubwiye ngo urahabera umweru. Urashaka iki? Ariko reba utuntu bamaze kumva. Iyo minwa uri kurata ndaza kuyijombamo inzara, betse uraza kubureba. Nta mirimo nkoze, ariko buri gihe nakora ko mutanshimiye mwamumbaza iki? Inkweto mungurira, ipantaro mungurira, umupira mungurira, mungura iki kugira ukunsakuriza? Mbese ubu ngubu ubona afite amafaranga yo kukwitaho nk'uko ubishaka? Umugabo wawe se katanyitaho n'amafaranga ajyana akazi? Niba se afite akazi nawe utangiye kunanira ko? Nanjye kukunanira ahubwo kanigera kwishakira amafaranga ku muhanda. Utangiye kujya mu ngeso mbi nawe. Iyo ko ibyo byoroshye gusa ko ariko kazi kanjye nkora, ntiwirirwe ubitindaho. Umva, genda, ariko ntuzi ubaze ibyo kurya, ugenda urareyo. Amaye nka Yesu, noneho umutsi ndazikura hera ko ndi abantu bose bashomye sha, ni ibibazo gusa. Salamu indangamirwa. Inyankamirwa. Ariko ubwo ufite ubwenge? Reka nkubwire. Umbwira iki? Reka nkubwire. Uranca ngahe kugira ngo Hey! njye kwisayira? Shana miliyoni 4.5 nimba uyafite twagenda. Mana we, miliyoni 4? 4.5. Ubwo se wowe barayaguha? Batayamase wamana arenze aho bakaba miliyoni 5, ntazi ko ubwo busa. N'ubukene maze iminsi mfite. Mwese ubukene bwawe uri kuza kubuntura. Ndaje nkwere, ndaje. Uraye se ugiye? Chérie. Gashirira amenyo. Nangahe se? Amafaranga se? Ii. Yewe we, miliyoni 10 nimba uzifite twagenda. Nanjye ubwanjye ntabwo nari nazifata miliyoni 10. Nese ufite amabuno. Wayabonye nese nijya urimo urabibaza kubona amafaranga ufite, nijya urimo urabibwira. Cyokoza miliyoni ndi bugure. Ndaguha miliyoni 1 na 500. Mbere aho ndataha ubwo busa bw'amafaranga. Erega benshi bateze kumpa amafaranga arenze ubwo busa. Gusa miliyoni 10 nanjye ubwanjye ntabwo nari nazifata. Na mama umbyara ntabwo yari yazifata. Miliyoni 10 koko. Miliyoni 10 koko, nimba nazifite mva imbere w'umboga. Yaba we, sha abakobwa bari abakera. Uzi hari i Kigali. Abo ubu se bameze bate? Bari abakera. Witonde manze kubwira, hari i Kigali urahazi. Nataha amenya se buri munsi sinjyayo. Miliyoni 1. Uramubona umukobwa mwiza ugenda. Abanyakigali bose bagahagarara. I Kigali. Hano se ni i Kigali, jya kubara abanya Kigali abo ngabo ubwo busa bw'amafaranga. Njye rero ntabwo ngiye nicururiza ubwo busa bw'amafaranga, ahubwo mva mu maso ho nera umwanya. Ererererere. Reka twumvikane sasa. Sibyo? Twumvikane iki? Ngiye gukuriza nkushyirireho 3. 3 nizo za nyuma. Ubwo busa. Ako sha, Mvanaho izo ntoki. Ngo gwiki? Mvanaho izo ntoki, no kunkoraho ni ukunyishyura. Miliyoni 3 uraza. Ndakubwiye ngo no kunkoraho ni ukunyishyura, ahubwo ngera kunkoraho. Yewe, nimba ari ibyo ngibyo. Ntiwongere kunkora, ndavuze ngo mva mu maso. Reka nigendere. Genda nyine. Ako wahise Urakoza tukumvikana kurura umwaku gusa, ndakubwiye ngo mva imbere. Mvanaho izo ntoki cyangwa turwane niba aribyo ushaka. No kurwana ndabizi. Ndakubwiye ngo mva imbere. Ubuse ndamutse nkuteruye nka Uterura nde? Uterura nde? Ndavuze ngo mva imbere. Nimba waje kubwira umuntu ibiciro akakubwira ko nta gahunda afitanye nawe, rero mva mu maso. Hari benshi bakeneye kuyama we, urabyumva neza, ndavuze ngo mva no mu maso. Reka nanjye nigendere, uzajyana ubwo busa bwawe. Nkambonera nk'uyu mwakura ngegera gusa. Ziza zinesha umutwe, ariko mane n'uyu munsi sinzi nimba ndi bubone amafaranga, nose ari kuza amanira isesemi bamena amatwi. Gusa akanegereza. Cyamaye nka Yesu turumbutse. Amaye nka Yesu. Ndagutwara abagabo. Uragira n'umutwara ndakujwi burura tumva imbere. Urandebera we. Umuntu muzima ariko ubwo ufite ubwenge. Ndagutwara abanyasi. Amaye nk'abo bumbano. Yego ye. Hamaze amasaha angahe? Namaze ibyo amasaha amaze aho ngaho birakureba. Ndabagutwara. Umva, hano hari ikigo cy'ikire gifite n'akamodoka. Ndagihata bwonko. Ariko hari nashoye. Urahabera umweru. Yego ye. Hari igihe uraza kuhabera umweru njye bakanjyana tukareba uwo baratwara. Gusa uri bese ukajya n'umutwara. Uraza kurebera kuba ubwo buri nete ndabugusohororamo. Turashinga hasi ubwo wanshingarazaho. Ushinura ndi? Karibu kiriya. Yes. Bimeze bite se? Bimeze neza. Kuri za gahunda se nangahe? Cyane 10,000,000 nimba uzifite twagenda. Yego ko mwami Yesu, 10,000,000. 10,000,000 nyina se mfishe mvuza ngahe? Rata ngwino njye kukwihera ku 1000. 1,000,000? Oya, ibiceri 1000. Ah, Inoti imwe 1000. Amaye. Wowe bugufi. Ariko reba na nyina. Yehe! Sisi tugiye kwandura jyana. Nyandura urashaka kureba amabona atete. Jyana. Aradedera. Jyana. No kwihera neza. Oh. Yarati kuno Ariko. Rekana n'uriya miliyoni zingahe? Uriya se nturamutwara. Ubonye nka kariya kamesa kanwa mugabo gafite amabuno asumbanye nk'ibikingi by'amarembo. Umva, ntabwo nabyemera arumva kunjya mu maguru utanyishyuye. Manza unyishyure mbere twarabamenye. Nibyo birimo se. Twarabamenye. Bitewe n'amanyusi ufite, n'amanyusi. Ndayaguha ku Andika nimero boyza. Umva, Kigali iraryoshye. Iraryoshye. Mbwira se ibyo umbwira uraza 078 76 14 191. Harya nangahe? Njyewe ntabwo ari menshi. Ni 1000. Ibiceri 200. Umva, niba ukongeza n'indi turu. Kandi rero kwegeza uyegeze. Witande izina mbwira izina nyine. Banyita Butwi. Umukobwa Butwi wihaye w'agatuku w'akazungu. Butwi. Yagiye 1000. Noneho reka nkubwire ikindi. Nimba ufite agapipi gatoya, hari umuntu utahajyanye afite agapipi gatoya, maze ndamubwira ngo ako gapipi kawe nikagwa mu mwobo wanjye ntuvuge. Mba nshaka umugabo ufite urupipi runini rungana nk'icupa. Ngwiki? Rungana nk'icupa? Rungana nk'icupa. Natagwa mu mwobo da. Aha. Garuka ndaguha. Ntagenda. Isi, reka njye gushaka andi mafaranga. Amafaranga ndayakoreye. Ugarutse gukora iki hano? Ariko ubu ntushaka iki? Nakubwiye ngo urahabera umweru. Urashaka iki? Ariko reba utuntu bamaze kumpa. Iyo minwa uri kurata ndaza kuyijombamo inzara, betse uraza kubureba. N'ububere bubi gusa yarabikora. Twashingana. Ubona amatwi se Twashingana. Ndakubwiye ngo unsakurize. Yewe mu icyambere cyo kurusha amabuno ariko urayabona. Abagabo uyu munsi barankunda. Urahabera umutuku, uhabere umweru, uhabere icyatsi. Wenda amabere n'ikigina byose birakureba. Ariko urabona ukuntu ndi mwiza. Nimba abagabo uyu munsi ndabatwara. Urabureba ndabagutwara urubyiruko. Ariko ureba ukuntu nseka neza. Uhabera umweru. Ariko ijambo ubwiye ntabwo urambirwa. Shingarara ibyo ushingarara bazakubwira. Kangureke. Umugabo wese uzagize umutwara. Nawe yaba udakorera 1000 mba ngushima. Umaze gutya. Uraha sheri. Umva hano turaguha happiness n'umusuwage. Meste Serge. Niko muko miliyoni enye zose uri kubona hano uri kugurisha amamodoka, Byose kugurisha birakureba. amasambu. Ibyo ntabwo bikureba. Reka nkubwire rata. Yego yego. Umva rata sheri. Njyewe ndaguhera ku 5000. Byonyine. Ubwo se urabona bigukwiye. Reka tubanza turebe ko ufite nyayo. Ariko urazibona, hi, reba neza. Ko ndeba zihengamye mwa. Oya, izi nyashi. Oya zirahengamye. Ye, aya mabuno yawe. Uko nikubise mu byoro. Naje ngenda nabi nikubita mu byoro. Ajyana uyu nguyu. Gusa miliyoni wishimiye gutanga miliyoni zingahe? Utanga bikaba warwaye. Mbese ntabwo wakoresha se kabote. Baziba aho ngaho. Kaboti irashirira. Gabanya umunwa, gabanya umunwa, Umugabo nkagushinura. Gabanya umunwa, banywa, mve hano. Ajyana. Urumogi, ako gakobwa karwaye imitezi y'imburugu kwa shiyarukoro. Umva, Ako ubundi mutware ariko sho. Nari nibagiwe. Umva, reka nkubwire, baramuca, baragutera sida, bagutere iy'ingande, inyamerika, inzungu. Uye. Umva. Wowe nangahe? Njyewe se, ubwo se nawe uranshakara? Oya, ntabwo ari njyewe wagushakaga, ni bosi wawe. Nangahe igiciro? Se erega ugaragara nk'umukozi wo mu rugo. Ubuse cyangwa nawe muhe? Nose njye urabona ntabishaka? Muhe se. Ndabishaka, reka turebe. Reka nkubwire, ntabwo naguha umusi wa gege wanjye nta mafaranga ufite. Nangahe se ushaka? Njyewe nshaka amafaranga makeya, 700,000. Wabishaka nkakongeza indi turu, wabishaka nkakongeza indi turu, ariko amavuta uri kuyareba, uri kuyareba hano ukuntu nzunguriza uwo mukire, urumva nkajya muzunguriza. Akajya kumubwira igiciro, njyewe ndabona gusa amafaranga urimo guca araheza. Ushobora kugenda sugaruke, ahubwo turajyana. Na nigenda ndi bugaruke, urabona nakubeshya, bosi yahita anyirukana mu kazu tuvugana, kandi yambwiye ko ari we yashaka. Nyine turajyana, ayo mafaranga nyaryeho, nuko mwihere ku musogenge. Yewe, ibyo ngibyo ni ibyanjye. Nonese ko numvishe ko n'ubundi uhenze, reka ngende njye kumureba. Ariko urebe kureba tuno tubere, yenda cyari isugi nibwo nje ku muhanda. Wareka nkakoraho se? Wahita ushaka kunyambara ubusugi bwanjye niko? Ntabwo, reka ngende njye kumureba uwo mubosi, navuga ko umukobwa yamubonye. Oya, turajyana. Ntabwo turi bujyane. Ayo niko wanshinze ayo mafaranga, uragira ngo siba yame, uragira ngo ujye kureba izindi ndaya. Ndabizi, indaya zo mu mujyi zisigaye zikunda ibintu. Njyewe ntabwo nkubeshya, ntabwo wahise tukagenda. Ntabwo wansiga, tugende, tugende, ntabwo wansiga. Ni story zanjye, si uko nguko sha. Numvaga nshaka nyine ibintu byo kuryama, sex nyine, urumva, bitewe n'uburyo wowe wamenyereye Kigali, nkajya nanze kwirirwa nkuhamagara ngo ndangire None i Kigali. utarampamagaye Noneho ukubera iki? umva nyine, nzi Kigali, i Kigali nshaka indaya, nkagenda nshaka kuri za ndaya zo Aho mu muhanda. ntiwayobyera? Nyine njya kuri za ndaya zo ku muhanda, noneho nsanga hari indaya ebyiri, 1000 ndakiguha. Abo nawe ati nyafite kuri telefone, turagendana gutya, turipanga nyine, urumva. Tumaze kwipanga, arambwira ngo njya ya bwa mbere kuri telefone, ndayamuha. Ama amabwiriza, arambwira ati njyewe Ndumva nta n'impamvu yo kubirangiza ibyo uri kundondorera. Oya, Ndumva waragiye nyine, gufata uretse za ndaya zo mu muhanda nyine, zitanashinga, nyine. uciraho menshi uri kuzirwaye imiti, zirwaye ibirwara ntazi. Nyine Wagiye umbwira nkakurangira ubundi. Nyine uretse banze wumva uburyo byagenze. Turahagarara, duhagaze, arambwira ati ngo njyewe mba nshaka umuntu ufite akapipi kanini, igipipi kinini nyine, ngo gifite kingana nk'icupa. None se ubwo Noneho, wabunzaga karekezi ko nyine bari bukwemere? Uretse ngira ubwoba ndiruka. Ahubwo se wajya undangira niba uzi izo mumenyeranye ziyuba? Nyine ubwo wowe wagendaga ubunza akaregera, kandi baba bashaka izingana nk'icupa. Aho nawe uvuze nabi gute? Ubwo wabunzaga akaregeya nyine, ntabwo uri kumva ibyo ndi kukubwira? Akaregeya? Akaregeya. Gusa baba baguhamagaye ngo uzane umugabo Wajya umbwira nkakubwira, ariko Nyine, utamuzana. None se wabunzaga ako karegera uzi ko bari bubyemere? Uzinde. Ahubwo si uwo ntazi ninde? Warakabonye? Ubwo uwo ntazi ninde nyine? Nyine uwo ntazi ninde? Warakabonye, mwararyamanye? Ubwo impamvu yabyanga babyanze, bari kubona ko ari akaregera. Karegera wa mukobwa we. Rero ujya umbwira umva nyine, jya umbwira nkurangire. Wananze i Kigali, ibintu by'i Kigali byinshi urabizi. Nyine ujya umbwira nkurangire. Kumbwira nabi ngo mfite akaregera. Rero nkubwire nabi nyine, ujya umbwira nkurangire, kuko n'ubundi wagiye utangishije inama. Nutajya ungisha inama n'ubundi rero ntawe uzakwemera. Wowe ushaka indaya cyangwa ntayishaka? Eh, ndayishaka. Mbese ni ufite angahe hari? Mfite 100,000. 100,000? Kandi mu kanya yambwiraga ko ufite 2000, 2, 3. Nagukinishaga, nagira numve ko indaya y'i Kigali ihagaze, ariko ntareba. Twagiye. Nanjye kibwa naragowe, hajya ngo urashaka bosi uguha amafaranga. Yewe. Hako se nkanjye kibwa ko nagowe, reka njye. Ubanguke umubwire ko ndamuhata ku yeye. Iruka, iruka. Reka ngende, nuko nyine nkubashye ko He, kubita kuri ka ndi ka maze azana amazi, kubita, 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 kubita. Sha ndagaswa, urumva biriya binoti byose kari akantu kari gaciye ngo miliyoni, ndakaswa. Ubu ugiye kwira nkoreye 10,000, 20, 30, 40, 50. Dore ng'indaya zakira mana. Wabonye indaya nari nkuzaniye? Ngiyi indaya. Ntuze se uri indaya? Umva, ngiye banyita indangamirwa butwi butwi. Dore n'uyu nguyu rero. Butwi. Yewe, ngutuma indaya ukanzanira ubu bushwari, ubu bushwari ninde ukubwiye ko mbukeneye? Urabona uyu mukobwa adateye? Amafaranga. Reka nigende. Umva, tugende nguhe. Toka satani n'urugabo rumfashe ku ngufu. Good, ndagushimiye wowe ugejeje muri aka kanya ukireba video yacu. Niba wakunze ibyo dukora kandi ukabona ubona dufite icyerekezo, kora like. Kandi niba wifuza kuzajya uhora ureba video zacu zitandukanye, kora subscribe. Niba ushaka kutumenyekanisha ku bandi bantu, ukumva ushaka kudushyigikira kugira ngo n'abatatubonye batumenye, kora share, usharinga abantu benshi cyane, abantu bo mu magurupu, abantu bo kuri WhatsApp, ubasharinge byibuze babashe kutumenya natwe. Ibyishimo ukuyemo nabo babikuremo. Turabakunda cyane. Niba ukunda comedy zacu, uzajya uzirebera ahangaha kuri Smart Comedy Umucyo. Kandi niba udakunda comedy nyarwanda, ukaba wumva wikundira filimi nyarwanda, cyane ko zo zikunze kugaragaramo ibintu bikunze kubaho mu bantu b'iki gihe, ikindi kandi ziranigisha. Niba ukunda filimi nyarwanda, jya kuri channel yitwa Isanamitima Films. Niba ukunda imbyino cyangwa se dance, nta yindi channel wareberaho abana babyina neza, ni kuri 8 Dance. 8 Dance niyo channel yonyine iri gucaho utuvideo dutoya tutarambiranye, video ureba nturambirwe. Ni abana babyina neza kandi bajyana, nta yindi channel uri bubarebereho, ni 8 Dancers. Ikindi kandi izo channel zose ujye uzikurikirana kugira ngo tuzamure. Urakoze cyane, turagushimiye wowe wabanye natwe, wowe urebye iyi video ukayisoza, uri umunyamahirwe kandi turagushimiye. Urakoze cyane, ujye uhora udukurikirana kubw'urukundo rwawe, natwe turagukunda. Goodbye.